Run. Njewe ndabibonye numva amabera ari ikuze suri murende muvuga ngo yabagombozi bavuze niba mufite amafaranga twibagurisha babibagurisha da nubundi umurima tubikuyemo suwacu yego ratasha ndakanza tubishyura mire mu bayeho 1500 tubishyura akira sha turahanda umurimo bese kugira ngo uraje mukuru ntabwo uri yate uzana ngo bayi bigo so mire ntwaza wakimwe nanjye yewe twigende sawa I'm going to go to the house. Amafaranga yacu se twabahaye 2600 yose reka
amafaranga yanyu mwaduhaye. Cyavuga koko n'ukuri. Mwaherutse ibigori cyangwa agenda se. Imagine se. Abana na mwana ube. Akira nawe. Nita binagenda. Twigendese. Dicanga dukomeza urugendo rwacu. Tikoni kureje ziribwa bari ya turabasosha ahubwo. Tutusubira tujye kwibagirira. Umbe se bagende ibigori n'uko nari bubafata. Ngira ngo sumve uri kushaka kumbwira icyo. Kwira ibyo mbwira reka kunecereza umwanya wacu. Nase gasiki. Rabana na buri cyo mubwira ngiye wakibwa. Sha, kibwa nyine. Sura kwa bakwita nabi. Ura wibara mu bantu bafite amazina ukagimbira abantu bese ukarivuga nawe nasoni ufite. Nizina nyine uzukuntu ndi kumwe. Urarikunda no gaseko. Abuze ibyo kunda. Ibyo tubire. Ubwo gasiki. Kibwa mu cyongereza babivuga gute? Mva mwana uri kibwa nk'izina rya ntago warinda ushaka kumenya mu cyongereza. Bitewe n'inzara nifite rekana igira aho nayo nigiye rwose reka kunakariza umwanya. Nta mwuka nifite wo kubwira ibyo bintu byawe. Ufite inzara ariko singiye wababwiye ngo mujye mujya rimwe ku munsi. Mva rero wa mwana we ndakuyeme rwose. Nimba ari icyo umpamagare w'umumagare ibintu gufu rwose. Nimba ari rimwe ku munsi bikuri aba iki? Ntaho nanjye mva nabibonye. Gasiki iyo urakaye uvuga nabi. Manza wicare mbwire. Banza nicare umbwire nawe. Nizera kujya kumbwira ibintu bizima by'abagabo bahitore. Gasi, uri inshuti yanjye nta kintu nakwima pe. Sha, ikibwa ntibwo nemeye kuri inshuti yanjye pe. Nakaronje wakitegura. Sha, uri inshuti yanjye. Arya, yose ntabwo ni ikibwa twatwumvikanye ko ndi kumbwira mu cyongereza. Hanyuma ukamazina yo batubwiye. Hari kakati. Fati, jirape, popotamuzi, rinosorasi, sebura suri katira. Ariko ndaje mu kanya niruka nje kukubwira mama, uko mama nyine urumva ni wowe wize amashuri menshi kundusha, araza kumbwira kibwa mu cyongereza uko babyita. Wowe nugira ikibazo rwose. Gasiki, rwose umbarize mama wawe. Ishaki bwo umwana mwiza pe, humura ndamukubariza. Urabona nk'uko uba wifashe, ufite uturunje tubura vongo kamwe kamwe ye gasiki n'inshuti yanjye, rwose we nakuri igisanga bya byana mba mbura byo kwa Mukandori. Bwa ni nibiruku bireke, wowe ndamukubariza nugira ikibazo rwose. Saba nacyo umbarize pe. Turaza kongera kuvugana. Eh nari rwose kibwa. Wowe butashye mu rugo turaza kongera kuvugana. Eh ihute. Mama, wowe niki kirara muvuye? Nagoze zibibimwe. Mfasha abacyana cyanjye bagasikira. Tuba tuvuye gufata akantu. Tuvuye kunywa muri imwe. Ngo muvuye gufata akantu agaki muvuye kunywa rimwe iriki? Umva mana. Wowe twari tuvuye gufata agacupa. Ku mutabe cyangwa umugaji, inzoga cyangwa umutobe. Ufite iki kibazo? Kutongeye hose nakandi kantu. Erega tugomba gusanyuka. Nta burambe dufite mu buzima. Nta burambe mu buzima. Mwese mama, uri gushaka gupfasa. Reka ibyo reka tubireke. Ngize Imana baboneye hamwe nk'abantu mwiganye mu ishuri. Mu munsi ubwenge umwana akopiranaga. Umwana wambajije ngo izina rye. Nyine kibwa mu cyongereza wabyita nguke. Kaje ndi kubona ashaka kunkopera. Ngiye kukopera. Ndavuga ibyo izina nyine ndavuga ibyonzi. Rata kado. Uzi cyo kibwa bisobanuye mu cyongereza bisobanuye bwake. Reka kugushaka. Yesu. Karaka. Umva rata gasiki. Kibwa mu cyongereza bisobanuye krokodile. Ko bwake krokodile. Usa ndafata ikiyende k'iki. Ariko bwake iyo nzi terwa n'imirire mibi. Kandi mu byo nababashije ntabwo imirire mibi nigeze nyibabazamo rwose. Uratwara krokodile. Ahubwo mama bayi mukomeze ibiyoga byanyu. Ucamo gusa vuga ngo ahubwo ngo nakuze nimva n'imvano y'izina ryawe kibwa bisobanuye mu cyongereza korokodire wowe. Papa yanyise nabi pe. Kukwita nabi gusa gusa wowe ntugire ikibazo. Nubwo ababyeyi bihaye ingeso yo kutwita ba kibwa ya cheri bapfa kurera kibwa nk'iryo ryawe. Ubu turagenda tukabikura tukishyiraho utuzina tugezwe uko dushaka. Nanjye ugasiki ngiye kureba nawe nkiri agasiki rimaze gukura amazu kuba umuntu w'umugabo. Kwa ko ndi n'umukristo ndi umuhadeperi genekiraho irakoze bonere.